baravuga ngo bateye amazi ni ayacu, ni ayabo gute ko aya mazi yari ay'Aburahamu bari babizi. Ariko Isaka aravuga ati sinkunda imanza, sinkunda amatiku, ndavugana nawe. Abantu birirwa bakuvuga bakagutonganya bakakurwanya bakakuvuga nabi mu kazi bakakwirukanisha bakagira bate ukanga kugira icyo uvuga ukicecekera. Iyo soko yawe bakayitwara ugaceceka. Yego bareke uri mu murongo. Kumutarirwanire ngo uvuge ngo barambeshe rutera amagambo, uri mu murongo. Bibiri ivuga ikintu gikomeye, iravuga atamaze kubareka, aravuga ngo nibutse ko hari irindi riba wabyigomwe. Bivuze ngo kwirize busa kwe gufite imirimo, kabone nubwo nta muntu wahitura, ariko ibyo kurya wabitanze. Rero nuramuka utabitanze ni ikimenyetso kigaragaza ko ntiwiriza ubusha, ahubwo urimo kujijisha, kuko n'ubundi uzagaruka ubisange. Urumva kintu bivuze iki rero? Bivuze ko iyo wiyirije urarekura, uratanga kugira ngo ibyo watanze bigaragare ko utabiriye. None urahana ikintu gikomeye ni iki? Umwana agiye kuzamuka umusozi mu nka igihumbi afite, reka tuzite igihumbi, afatamo imwe ayishyira ku gicaniro ayitambira Uwiteka. Amanutse afuka iriba rya gatatu, nta muntu wafukura irya kabiri, naryo baraza bararimwambura, ntibanyurwa. Washatse umugabo wa mbere baragusenya birakunda, uwa kabiri uri kumwe nawe n'abakugeza habi, induru ziri kuvuga. Umva, reka nkubwire inshuti yanjye, waracuruje bwa mbere biranga, ucuruza bwa kabiri biranga. Reka nkubwire ikintu gikomeye, karande ahantu ibera mbi. Esther, uzi ko umugabo w'umuntu amuca inyuma akava gusambana, umugore akanabimenya, cyangwa umugabo akamenya ko umugore yamuca inyuma akamubwira ngo ndakubabariye twihangane. Iyo ni ya soko ya mbere, twongere twiyubake. Akongera agasubirayo bwa kabiri akamufata, twongere twiyubake, turwaza ivanemo bivane hizi imbaraga zibo abantu bafite inyatsi y'uburyo bwose. Umuntu akaba ari umusore akaba afite inyatsi, yashaka gumana inyatsi n'abantu akabyara mu nyatsi. No kuvuga ngo Esther, nibashaka kugira ngo babyumve bibuke yuko iyi myuka ikurikirana abantu ari uko nayo myuka bayitambiye. Yego, kandi baba ko igitambo gikurwaho n'ikindi. Kuki Imana se ijya gukuraho ibyo shitani yadukoze, kuki itavuze ngo mbikuyeho bigatamba umwana wawe mu gahe gato gasigaye aba ari wowe udusengerera isengesho. Kandi inshuti z'umusaraba, uyu muntu w'Imana ni ukuri muvuge ngo Imana imuhereze umugisha. Kwa tumukeneye ni ukuri, si ukuri cyane benshi bagiye bamamagara bakandika Esther, ni ukuri tumenye icyo gukora, twongeye kumva ko tugomba kongera gusenga, guhindura uburyo bwo gusenga. Bivuze ngo abantu benshi hari ibintu batari bazi kubwo kutwemerera ukaza ukabana natwe. Hari ajya kugitambira Uwiteka, aramubwira ati nibutse Mana ko dati yajyaga kugira icyo akora, yaraguhamagaraga akazamuka umusozi agasenga. Kwizera kudafite imirimo ntacyo kumara Esther. Gutumbwira ngo umuntu yirije ubusa, mu rugo yatekaga umureti, yatekaga inyama, afite amata muri firigo. Iyo wirije ubusa bisobanura ko ugomba gufata ibyo wagombaga kurya ukabiha abatabifite, kugira ngo kwiriza ubusa kwe kugaragaza ko ibyo wagombaga ibyo wari burye. Shalom, shalom. Umwami wacu nashimwe, ndabasoje mu izina rya Yesu. Ni wa mukobwa wanyu, inshuti yanyu, umwana wanyu, umuvandimwe wanyu Esther. Muhawe karibu rero nk'ibisanzwe kuri Evangeliste Esther. Ndabakunda kandi nkomeje kubashimira inkunga yanyu mu ntera, abantu mushyira ibiga byanjye kuri status zanyu, abantu mukora share, abantu mukora comment, abantu mukora subscribe. Mana yanjye, abantu mukora like, mwese uhoraho abampere umugisha. Amen. Rero nk'ibisanzwe ntabwo n'ubundi naje ngenyine, twazanye n'umukozi w'Imana kugira ngo kongere tubane, kugira ngo yongere atubwire ibyo mwamusabye, kugira ngo yongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Tujye dusenge, tumara gusenga hama twakirane kugira ngo mubane nawe mwiri cyane ry'aka kanya muziranye. Turagushimiye mukiza mwiza, tugakiwe kuri mwiza, tugushimiye kuri ibyiringiro bizima, tugushimiye kuri umwami w'abami, tugushimiye ko watwunamuye, tugushimiye ko wadukuyeho ingoyi z'ibyaha ukatugira abana bo mu rugo. Uwiteka nushimwe.
ngushimiye ko warinze inshuti n'abavandimwe, warinze abakunzi bacu, watubereye Imana Uwiteka nushimwe. None uyu mwanya, aka kanya n'iyi saha, tugiye mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Ngwino ubane natwe, imbaraga z'Umwuka Wera zibe kuri twebwe, umugaragu wawe ntaba ari we, imbaraga z'Imana zibane nawe. Buri muntu wese udukurikirana, Mwami Yesu umuhereze umugisha, ubuntu bwawe n'ibambe n'imbabazi bikomeye kuba natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Karibu wongere utwibwire kugira ngo tubwire ikikuri ku mutima. Yesu aguhe umugisha. Ubundi sinajya kurenga karibu, n'ubundi burisanga hamaze kuba mu rugo. Ni mu rugo. Yego, karibu. Imana ibahe umugisha uko bimenyere ni Pastor Eli. Ariko mbere yuko ngira ikintu uvuga, hari ikintu abantu bakwiye gusobanukirwa. Yego. Ntangira kwigisha izi nyigisho za karande, ndumva bigiye kumara amezi 2. Njye nkijijwe mfite imyaka 20 y'agakiza. Urumva ko nakishijwe kera, maze imyaka 20 mu gakiza. Twagiye tugira ingorane z'abantu twagiye tubana mu gakiza, ariko bakaba mu gakiza no bafite karande, aho wasangaga umuntu mugendana yitwa ko yagutanze mu by'umwuka, akuyobora mu nzira zitari nziza. None bamwe twakuze tumeze nkaho twavuze tutuzuye. Twavukanye ubumuga bwo kutuzura mu mutwe, cyangwa se bwo kutuzura mu buryo bw'umwuka. Ugasanga ndakijijwe, ariko ejo nshobora gukora ibindi byaha. Kubera iki? Abandeze hari inzira batigeze bambwiraga. None ugasanga ntibanashaka ko Bibiliya uyimenya nk'uko iri. Abantu mudukurikiye mu byumba bakayica hejuru. Ntabwo nibaza ukuntu umuntu wita ko ari umushumba muvana gusenga akakunyuza mu kabyiniriro nijoro, kandi ari umushumba wawe. Ari umushumba wawe. Ubwo nta kuko njye nabanye n'abashumba batandukanye, ariko ubwo nshatse kuvuga nujya gufatira icyitegerezo ku muntu ngo agushumbe, biragusaba yuko Bibiliya izabanza kugushumba, uwo muntu akakubera umubyeyi, ariko ufite undi mubyeyi bita ijambo. Aho kantu gasubiremo. Iyo ufite umubyeyi wo mu mubiri, uyu nguyu bita mama, papa, ukagira umubyeyi wo mu mwuka mu buryo bw'Imana, pasiteri n'abandi, umuhanuzi n'abandi, ariko ukibagirwa umubyeyi bita Bibiliya cyangwa Mwuka Wera, urapfa. Kubera ko umubyeyi bawe bashaka kukuyobora ngo uzakore ibi, uzitware gutya, hanyuma pasiteri akazakubwira ngo uzakore ibi, ugasanga bose nta muntu urakugusha ku ntego y'icyo Imana ishaka kuzabacyo. Rimwe na rimwe abantu bashobora no kuba impumyi, bagakurebera mu cyo babona bo, ariko ntibarebere mu cyo Imana ikubonamo. Niyo mpamvu bisaba ngo Bibiliya ndetse n'icyo bita Umwuka Wera nibikuyobora, ntabwo mu rugendo uzakuramo amakosa. Niki kiri gutuma bita ukora abapasitori, abakozi b'Imana ngo muri minsi bari gukora ibyaha? Ni ukubera yuko bazamutse bagira ibintu bimwe na bimwe bakora byitwa nko kudeviya. Badeviya nabo bashobora kuba ari ahandi bakuriye, bakahakurira. Ese gutumbwira ngo pasiteri ejo bamufashe yateye inda umukobwa wo mu rusengero, ubaye koko wararezwe n'umubyeyi bita Mwuka na Bibiliya, ntabwo waterinda umukristo. Ntabwo byakunda. Ubaye wararezwe n'umubyeyi bita Mwuka na Bibiliya, ijambo ry'Imana, ntabwo wata umugore washatse. Ntibiba. Urumva icyo kintu? Bivuze rero ngo hari na karande iterwa n'ahantu dukurira. N'abantu dukurana nabo. Umunyarwanda aravuze ngo ihene mbi ntawe uzirikaho inziza. Ibyo bintu ni ibintu byumvikana. Rero nshaka kubwira abantu ntibagashake kuzafata nk'ubu Esther, abantu bakuza usenga, sibyo? Ariko hari abantu bakuza imbere yuko utaratangira gusenga, bashobora kukubona uyu munsi uri mu kiganiro bagashaka kukwitiranya na kera uko wari uri. Noneho ugasanga muri comment bajya aho ngaho wakiwe, wowe ibi nibi wakoze gutya na gutya, agashaka kukurira mu byashize. Ariko burya umuntu ufite ubwenge ahubwo we yagahise aguhamagara, sibyo? Akakubaza ati mbe Esther, ibi bintu usigaye ubamo waje guhinduka, byagenze bite? Ibyo tubyihorere. Uyu munsi ndashaka kugira ngo abantu mwagiye mudusaba ati mwatubwiye mukatugira ku iherezo. Ubwo mwabidusabye rero, mpamya ko mu kiganiro cy'ubushize mwari mufite ibyo mwumvise bijyanye n'uburyo umuntu yabohoka ariko ntarabagirirayo neza. Umuntu urabohoka ryari? Itangiriro 28 26 sorry 26 ibice 18 haranditse ngo Isaka asibura amariba yafukuye
bafukuye Aburahamu se akiriho kuko abafilisitiya bari bayasibye. Aburahamu amaze gupfa ayita amazina Siyayisi. Abagaragu ba Isaka bafukura iriba muri icyo gikombe babonamo iriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'i Gerari barayatonganira, batonganira ayo mazi n'aba Isaka bati ni ayacu. Isaka yita iryo riba Eseki kuko bamugishije impaka. Barongera bafukura irindi riba ryo bongera gufukura irindi riba naryo bararitonganira aryita Sitina. 22 avayo afukura irindi riba ryo ntibaritonganira aryita Rehoboti. Aravuga ati noneho Uwiteka dushyize ahagutse natwe turororokera muri iki gihugu. Ndashaka kuvugana n'abantu mbabwira ikintu gikomeye. Isaka yafukuye amariba yabo yarayase. Bivuze ko beretse wumve ukuntu karanda ari mbi. Aburahamu ahaguruka, Imana yaramubwiye ngo genda nzabana nawe, nzaguha umugisha aho uzakandagira hazaba ari ahawe. None kubera icyo Aburahamu ajya gushyingura Sara byasabye ko agura ubutaka i Gerari. Yaguze ubutaka kandi aho yaguze harahindukira. Mbese tubyita iki? Umugore amaze gupfa yaguze yishyuye aho gushyingura umudamu. Aho ngaho aguze harahe ariko atarabimenya. Bivuze ngo iyo umuntu afite karande naho akwiriye kubonera umugisha arahababarira. Aho umuntu akwiriye gutungira arahakenera, akahasuzugurirwa. Aburahamu agura ubutaka ashyinguramo Sara, biza kuzarangira bwa butaka buguze. None nshaka kuvuga ikindi kintu gikomeye. Niba Aburahamu Imana yaramubwiye ko hazagira hazaba arahe bakivuganira gutya, wowe urinde, wowe turi kuvugana urinde. Imana mwarahuye muvugana face to face? Oya, byaciye mu bahanuzi ubisoma muri Bibiliya. Ariko Aburahamu barahuye, Imana iramubwira ati ngeze abana nawe, nzagushyigikira, nzakurwanirira. None niki gitumye Aburahamu aka kanya agiye kugura ubutaka aho Imana yamubwiye ko hazakandagira hazaba arahe? Ikibazo bana munkurikiye, Imana imfashe muze kumva. Ibaze kugura twumvikane. Perezida wacu Paul akubwiye ngo nonaha ndavuze ngo Eliya aho uzagenda ukabona ariho hagukwiriye uzagenda uhafate hazaba ari ahawe. Ngahita manuka nkahita njya ahantu hari Nyarutarama, nkareba igitaje cyiza gere nkahita mvuga atahana ntakandagira ati nahanjye. Ntago uhari ntiyahava, kuko wabivuze afite ububasha, abifitiye ububasha. Urakoze. Hari abantu bashaka kuvuga ngo urumva byaca muri procedure ngo perezida yavuze akavuga ati aha hantu muhahereze Eliya, wowe uze ku ruhande tuvugane. Ntabwo waburana kubera ko nta uhangana na nyiri igihugu. None ibaza Imana nyiri ijuru n'isi irakubwiye ngo aho uzakandagira nahawe. Ugiye kugura ubutaka gute bwo gushyingura umugore kandi Imana yarahaguhaye? Bivuze ngo iyo ufite karande igomba kugusoroma, igomba kugusaruramo. Ibintu byawe urabigura kandi byari by'ubuntu, ugakora uhomba abandi byemera. Urumva icyo kintu? Bibiliya iravuga ngo Aburahamu yari afite isezerano rikomeye ryo kuba nta muntu ugomba kuvogera ubuzima bwe. Ariko kubera umwuka wa karande wari waragiye umukurikirana, hari ibintu byagombaga kuba mu buzima bwe kugira ngo twebwe tuzaza uyu munsi bizatwigishe kurwana n'iyo myuka. Isaka rero aza kwibuka yuko hari amariba yase yari ariho, baza kuyasiba. Aburahamu amaze gupfa, umwana aravuga ati maze kuba umusore, ngiye gutangira ibintu bya data bafunze, ngiye kubihagurutsa. Arahaguruka. Amaze guhaguruka abwira abashumba ngo aha hantu ndahibuka, mw'iki gikombe habagamo amazi, nimufukura aha ngaha. Barafukura amazi aradudubiza. Bamaze kuyafukura ngo abashumba b'Abafilisitiya baza kuyatonganira. Baravuga ngo bateye amazi ni ayacu. Ni ayabo gute? Ko aya mazi yari Aburahamu bari babizi. Ariko Isaka aravuga ati sinkunda imanza, sinkunda amatiku, ndavugana nawe.
abantu birirwa bakuvuga bakagutonganya bakakurwanya bakakuvuga nabi mu kazi bakakwirukanisha bakagira bate ukanga kugira icyo uvuga ukicecekera iyo soko yawe bakayitwara ugaceceka yego bareke uri mu murongo kuba utarirwaniriye ngo uvuge ngo barambeshe utere amagambo uri mu murongo Bibiliya ivuga ikintu gikomeye iravuga atamaze kubareka aravuga ngo nibutse ko hari irindi riba afukura irya kabiri naryo baraza bararimwambura ntibanyurwa washatse umugabo wa mbere baragusenya birakunda uwa kabiri uri kumwe nawe n'abakugeza habi induru ziri kuvuga umva reka nkubwire inshuti yanjye waracuruje bwa mbere biranga ucuruza bwa kabiri biranga reka nkubwire ikintu gikomeye karande ahantu ibera mbi Esther uzi ko umugabo w'umuntu amuca inyuma akava gusambana umugore akanabimenya cyangwa umugabo akamenya ko umugore yamuciye inyuma akamubwira ngo ndakubabariye twihangane iyo ni ya soko ya mbere twongere twiyubake akongera agasubirayo bwa kabiri akamufata twongere twiyubake turwaze akavuga ati rega mugore mwiza ntago mbaza ukuntu byagenze sinzi ukuntu nge bigenda nisanga nabikoze arangije aravuga atoke nta kibazo reka nifukurire riba ryaga ariko atararifukura ariho nshaka kujyana namwe ntasabye ko tugomba kubabwira umuntu abohoka ate ikintu gikomeye cyane ugasanga umuntu ahangaha abantu bahumbe ugasanga umuntu afite ikintu yatangiye gukora noneho cyajya kugera imbere kigahita gihagarara ejo agatangira ikindi nabwo kigahagarara bivuze ngo ni amariba ni amasoko bari kugenda bahagarika ejo umuntu agatwita inda ikavamo ni isoko ye batwaye agatwita indi ikavamo n'indi soko batwaye ugakundana n'umufiyanse ejo bakamutwara wa mukobwa we kuri mwiza kutari mubi kufite amafaranga kusenga niki mwanageze ku rwego no gutangwa n'ibitambo byo bita amafaranga babiha abasore kugira ngo urebe ko byakunda ukabuhuka ariko reka mvuga ikintu gikomeye iyo umuntu agifite uyu mwuka wa karande ikintu cyose agerageje cyose ntabwo gikunda gute umusore agira imyaka 40 atarashaka si ikibazo ni ikibazo abana azabyara azabarira ryari gute umugabo wawe umubwira ati jya umbabarira inzoga uzinywe ariko byibura utahe kare ntugasinde ahubwo ugahangwa no kubimubwira ahitanywa agasinda agahinduka akaziza ni karande Bibiliya iravuga ngo Isaka kimara gusibura ayo amasoko abiri barayatwara aravuga ngo isoko ya gatatu ubundi Esther niho ruzingiye isoko ya gatatu niyibitse kubohoka abantu bahumve neza noneho narindi kubwira abantu ukuntu aho nagiye kubwiriza pastor waho amaze kumbwira ibya karande yarambwiye ngo Eliya kugira ngo ubohoke kuri karande hari ikintu usabwa ari cyo kintu ngiye kubwira abantu kugira ngo abantu babohoke cyagukijije ubu nureba umuntu udafite karande gute ushyiraho ikiganiro umuntu akakibona ari n'ubwa mbere akumva hari ijambo akuyemo ntakande like byibura ngo yumve ko iryo jambo rimufashije uyu muntu afite karande y'umutima mubi cyane ni gute atakanda subscribe nta mafaranga bitwara nta rugendo bitwara kuyikanda byari bimusabye iki bivuze ko uyu muntu afite nubwo we atarabihishurirwa neza ariko afite karande y'umutima mubi none niba yirirwa areba ibiganiro by'abantu barimo areba ngo abantu bari kurya ibintu barimo barya utamenya ngo nibiki akabatakaza iminota 5 bareba ayitakaje kureba hari icyo bimutwaye agukandiye subscribe bimutwara iki bivuze ngo ubwo atayikanze ikiganiro kikarebwa n'abantu 300 ukaba subscribe ufite mari 20 bivuze ko abantu bose barebye ikiganiro batara gukora subscribe aba bantu nta mutima bafite aba bantu bacyafite karandi bagendamo kuko umuntu udafite karande ararekura ikintu cyose aratanga ikintu niyo cyo kimusaba amafaranga ishyaka ry'ibyiza narabishyigikira bivuze rero ngo abantu nibige kubohoka kuri bito bafite abaye Imana baho umugisha babohoke kuri bito bafite nibamara kubohoka n'ibindi byinshi bizikora kuko nutamenya gutanga ikintu kitagusaba amafaranga ntabwo uzabasha gutanga ikintu kikwaka amafaranga uracyaboshye kandi umuntu wabotse kuri karande aratanga ku rwego rukomeye bantu mudukurikiye mwe mubona abatambutse bavuga ngo mwampaye mukabaha karande yamaze kubarekura
bantu mwibuka gusengera abandi bantu batayibasabye, karande itangiye kubarekura. Karande yamaze kubarekura. Bibiliya rero ivuga iki? Ntaragera aho ngaho, Bibiliya ivuga ko Isaka ajya kuzamuka umusozi. Azamuka umusozi, yafashe ikimasa cyiza arakizamuka, ajya kugitambira Uwiteka. Aramubwira ati nibutse Mana ko dati yajyaga kugira icyo akora, yaraguhamagaraga akazamuka umusozi agasenga. Kwizera kudafite imirimo ntacyo kumara Esther. Gutumbwira ngo umuntu yirije ubusa. Mu rugo yatekaga umureti, yatekaga inyama, afite amata muri firigo. Iyo wiyirije ubusa bisobanura ko ugomba gufata ibyo wagombaga kurya ukabiha abatabifite, kugira ngo kwiriza ubusa kwawe kugaragaza ko ibyo wagombaga ibyo warya wari burye wabyigomwe. Bivuze ngo kwiriza ubusa kwawe gufite imirimo, kabone nubwo nta muntu wahitura, ariko ibyo kurya wabitanze. Rero nuramuka utabitanze ni ikimenyetso kigaragaza ko ntiwiriza ubusha, ahubwo urimo kujijisha, kuko n'ubundi uzagaruka ubisange. Urumva icyo kintu? Bivuze iki rero? Bivuze ko iyo wiyirije urarekura, uratanga, kugira ngo ibyo watanze bigaragare ko utabiriye. Noneho hano ikintu gikomeye ni ikihe? Umwana agiye kuzamuka umusozi, mu nka igihumbi afite, reka tuzite igihumbi, afatamo imwe ayishyira ku gicaniro, ayitambira Uwiteka. Amanutse afuka iriba rya gatatu, nta muntu wavuze, nta wahakandaga, ngo iryo soko ryamuhaye kujya yuhira imirima, agaha n'amatungo amazi, ngo yeze ibikubye inshuro 100. Ibyo yajyaga agira ate? Yeza. Byari byaranze bitabirembe. Abakristo bene data, aho hantu nge nasengeye, pasiteri yarambwiye ngo Eliya, uzashaka umuntu wasengewe, wasizwe amavuta, ufata ituro. Niyo ufite miliyari ugatanga minoti y'igihumbi, ntago Imana ireba ubwinshi bw'amafaranga. Iry'umutima wawe. Iry'umutima. Uvuga uti mfite abana kwiga byaranze, ntanze igihumbi cy'abana banjye, Imana ubwenge bwabo dayimoni baturiye ngenda zitesha agaciro. Kuko tugiye kuvuga ngo wararozwe, uwakuroze yagutanze inka gutangaho amafaranga ugiye gushaka nk'ibyo yatanze ntago wabibona. Ariko niho hantu Imana ibera Imana, ihite zikavuga ngo ntabwo reka nkubwire agaciro k'ibyaha twabazwaga byari byinshi kugeza aho Imana yikuye iki giciro irakirekura. Yaba Imana idakenera ko umuntu arekura, ntabwo yari kurekura umwana wayo. Abakristo rero mugabanye ibyo bintu, gabanya amasengesho menshi, uzamukana umusozi, ikintu gifite imbaraga, genda usenge. Ariko muri kwa gusenga, fata ituro ryawe my dear, buri uko ugiye gusenga wijya. None ubu uyu munsi suri umubyeyi ufite abana babiri, ukababwira ngo mujye kuzana amazi, umwe akajya kuyazana, undi ntajyeyo, byagenda bite? Byakubabaza. Bivuze rero ngo n'imbere y'Imana nuko ukora arutuwanga. Ubu ngubu umuntu ashobora kuza yikoreye umukeka akawurambika, akavuga ati Mana nge nzanye umukeka, ndakwinginze uyu mukeka nzanye abazapfukamaho uzabumva basubize. Ntabwira Imana ikibazo cye, ahubwo Imana igahita ireba ikintu akoze. Ariko benshi bazana ikintu, bakora ibintu babwira Imana ngo nkoze iki nanjye uzakora iki. Imana ntimugura, iyo muguzi iraguhenda, ntacyo mwabona muyigura. Tugana ku musozo rero, ahangaha niho nforeje. Umwana w'umuhungu akimara gutanga rya turo rye yankaye, niho Imana yahise ihagarika abanzi. Niba ushaka kugira ngo Imana mubane, ufite umushumba, niba utanamufite genda umushake, fata ituro ryawe nishaka ryo muvuga ati njye akazi kanjye karimo abanzi, tanga ituro ryo gucecekesha abanzi. Ituro rikora ibintu bitatu, niho soreza: rica inzira, rigahosha uburakari, rikanaguza n'abakomeye. Bivuze rero iki? Nubu ugiye mu masengesho buri gihe uvuga ati ngiye gusengera ikintu cyitwa umugabo wanjye wananiye, ahora ajyana amafaranga mu kabari, hita ufata ituro ryo gucecekesha inzoga. Iki gihumbi cyanjye Mana ntanze cyo gucecekesha inzoga. Niba umugabo wahora mu ndaya ajyana y'amafaranga ajya mu biki, Mana umugabo wanjye ntanze ituro ntakajye mu ndaya. Mbese ubikusanye nubishyira hariya, nushaka ufata amafaranga 5,000 uvuga ati nayo ibintu 5 ubiteranye. Kuko ituro umunsi nkubwira ngo bakimbwira ngo mfite karandi ituma ngurisha ibintu, mu kiganiro cyashe narabivuze. Umushumba yarambwiye ngo uzagenda utanga ituro, ndavuga ati mushumba urahari nanjye ndahari, reka ituro ndiguhe. Ndari mfite 27,000, mbura amafaranga 13,000 kugira ngo nishyure nyirinzu. Unkurikire cyane, nararebye ndavuga ni imbere y'abantu sindi bukure 5,000, nayakuriyemo rimwe kuko nabuze ko mbigenza, ndayatanga. Umushumba aransengera, kuko wibuke ko iyo baguhaga ituro baguhaga 30 wabwirije neza, bivuze ngo n'ubundi nama 30 ndabacyaba nkiri mu mwenda nyirinzu. Uzi ko byarangiye ngiye muri office aho baguherekereza, bameza envelope, niwe bona yinyihereye, nyishyira mu ikote gutya.
ndamanuka nyurira moto nari no Kimisagara umutima waranze mpita mfata envelope mpita nyifungura nkireba yewe nasanzemo inote za 5 haleluya za 5 nsanga yamaye 90. Yesu we Ibyo bintu bijya bibaho zigomba kubirimo muri salo igomba kubirimo wa wundi wabigurishaga nta kibigurisha nawe arabitunze bivuze ngo iyo umuntu afite karande agura telefone ejo akabura uko abigenza akayigurisha cyangwa bayibye iyo ufite karande ugura ikibanza ugahita ugira ikibazo ukagisubiza wakiguze ukanemba n'abakomisiyoneri bakigurishije aho ukajya mu gihombo inyatsi zitara bene data rero mana we ituro rica inzira mufite abashumba jye sindi umushumba wanyu Esther si umushumba wanyu mbarangiye umuti zamuka ku musozi uzanyimukanye icyifuzo uzamukane n'ituro uzamunuka ku musozi nk'uko Aburahamu yazamukanye na Isaka akamanukana igitangaza Sara ahita amubwira ati wa mugabo we ndarebye mbona wazamu ubwiza ufite butandukanye n'ubwo wazamukanye ndagira ngo Esther udusengere usabira abantu umugisha kandi nzi ko abantu bamaze kumva icyo gukorwa ntibazarate ngo amafaranga yacu ngo burabagiye nta mafaranga nje hari umuntu waguhamagara kumbaza ntimuzanampamagare mufite abashumba batafite mu bashake ariko kubohoka amasengesho yose ugiye gusenga n'ikintu cyose ugiye gukora agendana n'ituro kuki ugiye kubaka inzu utagenda ngo amatafari wayagura ubusa bigusaba ikindi kintu Imana ibaha umugisha urakoze cyane yego ariko najyaga ngo usabe mu gahe gato gasigaye aba ari wowe udusengerera isengesho kandi inshuti z'umusaraba uyu muntu w'Imana ni ukuri muvuge ngo Imana imuhereze umugisha twari tumukeneye ni ukuri si ukubeshya abantu benshi bagiye bamamagara bakandika Esther ni ukuri tumenya icyo gukora twongeye kumva ko tugomba kongera gusenga guhindura uburyo bwo gusenga bivuze ngo abantu benshi hari ibintu batari bazi kubwo kutwemerera ukaza ukabana natwe hariho ibintu abantu b'Imana bungutse bamenya n'icyo bagomba gukora nyemerera rero aba bantu basengere Imana ibabashije kugira ngo babe mu uyu mwanya Imana ibashaka kugira ngo bivane hizi imbaraga zibo abantu bafite inyatsi y'uburyo bwose umuntu akaba ari umusore akaba afite inyatsi yashaka gumana inyatsi n'abantu bakabyara mu nyatsi no kuvuga ngo Esther nibashaka kugira ngo babyumve bibuke yuko iyi myuka ikurikirana abantu ari uko nayo myuka bayitambiye yego kandi babaka igitambo gikurwaho n'ikindi kuki Imana se ijya gukuraho ibyo shitani yadukoze kuki itavuze ngo mbikuyeho ahubwo igatamba umwana wawe rero niho abarokore bapfira iyo baba babyumvaga bakaba babohoka rero niba bamaze kubyumva kubohoka ubu ngubu kwabayeho kwamaze kuba dore ko ibyo mbabwiye simbabwiye ngo genda bya bindi byo umuntu akubwira ngo niba ngo warabuze umugabo ngo zananga 500 ngo kugira ngo umugabo 500 ntabwo muzamarana kabiri ahubwo tube turi kureba iyo ugiye gusengera ikintu ukora iki nzamukanye ituro ryo kugira ngo nce karande sinzi ibitambi bacu batambye sinanabisobanukirwa ariko nge ntanze ituro kugira ngo abana banjye babohoke ntanze ituro kugira ngo urugo rwanjye rusubirane amahoro yarwo ntanze ituro kugira ngo business yanjye ihagarare ntabwo bigusaba miliyoni ushaka ufite na business ya miliyari 100 ngahe ariko uvuga ati nge mfite igihumbi cyane bivuze ngo ni ibintu bikonektana n'umutima ugasenga isengesho ariko ufite n'ikintu ureherekereje icyo bita rya turo rigenda rikabangamira imigambi y'umwijima Imana ibaha umugisha reka dusenge Mana mu izina rya Yesu Kristo Imana y'imbaraga Imana y'ubutware sengera umuntu wese uri bwuze kumva aya magambo akayizera aho umutima uri bumwerekeze gukorera kugira ngo abohoke umwohereze yabohoke Mana twamaze kumenya yuko iyo dusenze umwanzi nawe arahagura akaza kudusenya twebwe dusengeye mu kirere cya karindwi dusenya imbaraga zose zatuza mu matwi hari n'abantu Mana bagira karande yo kumva nabi iyo karande ikajya ibumvisha nabi ikababwira ngo yanga ibyo wibyizera wibyumva wibyemera abantu bagapfira aho ngaho ibyo bari gukora bikabambutsa ntibabikore bigatuma baguma aho bari ariko mu bubasha duhabwa n'ijambo ry'Imana ndategeka mu izina rya Yesu reka ukuboko kwawe kugende gusanga imitima yabo ubabohore ababoshwe n'urushako ababoheye mu kutabyara ababoheye mu kudakora ngo bikunde ababoheye mu kutagira akazi ababoheye mu kuba barambuye igikundiro cyabo ndasenze mu izina rya Yesu batabara ubagirire neza uyu munsi ibintu nibabyumva bakabyizera bakire kubohoka mu izina rya Yesu Mana tugusabye bikeya ukore byinshi ukuri Imana ishobora byose mu izina rya Yesu amen
Imana ibahe umugisha haleluya kandi warakoze yego namwe ndahamya ko mwarakoze nubwo twari mu nyigisho za karande dufite n'izindi nyigisho zitandukanye inyigisho z'umwuka wera inyigisho z'ububyutse tukavuga umwuka wera mu buryo bw'amazi cyangwa uburyo bw'amavuta umuntu akamenya umwuka wera uburyo agomba kuwutwara kuko buriya ntabwo umuntu asa neza kubera amavuta yisize umuntu asa neza kubera amavuta yariye n'ibyo yariye byagiye mu mubiri Imana ibahe umugisha Yesu aguha umugisha shalom shalom